ze turigarukiye none no duise etuza kuri nyine manager wenyine manager umeze neza umunsi wambaye neza niba none nonesha ni myenda banzo sigaye icuruza rwose barakwambika ufite abantu bakwambika baraho ngaba amashopa akomeye mani shimwe cyane kubamariza bazaze bishyura manager uyu munsi ngiye bimpamvu wenda nyamukuru na shatse no kugira ngo twereke abanyarwanda hano ibintu bigeze ibintu byamaze gufata indi ntera uyu munsi tukuzi muri muzika cyane kurenza ibintu bya film ariko uyu munsi aramakuru avuga kuri muri sinema nyarwanda bihagaze gute murare nyina ngo navuga ngo nyirimo ndi mu muziki eh ahubwo nuko byahuriranye nuko ari film ivuga ku muziki ni film yitwa Zanduru ivuga the life of an artist ubuzima lifestyle ubuzima abwa bundi mwe mutazi mwe mubona abantu tugeze tumenye ariko giye wabanaga nabo umunsi ku munsi imyaka 15 hari byinshi nzi umuntu yakashyize no mu gitabo akandika so ndabwiye umwanditsi rero witwa Roger Roger niyo yita niwe wandika filime za mbona nyinshi zimaze imyaka asite made cyangwa se buri koko so nawe yabaga mu bintu bya sinema azi ko ajya gukora ibiganiro bitandukanye kuri za contact n'ahandi yego yari afite ikiganiro kivuga kuri sinema nyarwanda so tuza kwicara ndabimubwira maze kubimubwira arabyumva cyane so nza no kubitegereza kugeza kuri Judith so biba ngombwa yuko filime tuyishyira twicara tukayikora kandi twakoze ni filime ifite ni sezo sezo eshanu tumaze kubona sezo ya mbere ifite episode 12 ngira ngo na next week kwa kane tuzaba twatangiye gushutinga za sezo ya kabiri kabisa manager ubu kugeza ubu se ko umbwiye ko season 1 irahari cya sezo ya mbere irahari hari na icyo nakwita ko episodes zigize ari 12 ariko se hanze abantu bazibona ejo twakoze press conference n'abanyamakuru kugira ngo abanze babimenye ari ukuntu wabuze umurangarize mwanyina dushyiraho na trailer yayo kugira ngo abantu babanze bayirebe nureba abantu barimo harimo abahanzi batandukanye sezo ya mbere barimo abahanzi bagera nko kuri batanu ariko main character ni abasore babiri ntabwo nagiye mvuga ngo baza kine atari umunyamuziki oya nashatse umunyamuziki ubwo nka Brezil muramuzi abantu bazi bakora live niwe main actor ndetse n'undi witwa Fighter P ni umuraperi mwiza uwo mbona bari kuri screen so nuko nguko nabikoze nshaka abahanzi ariko nanone badafite amazina yego ariko agafisharingamo abahanzi bafite amazina ngira ngo hari nagahunga yari arimo Skid Up 5 arimo Fireman arimo ni benshi barimo ba MC Tino n'abandi barimo bagiye bagaragaramo ariko focus yacu ni kuri bwa buzima abahanzi babamo ariko abantu batamenye reka tubanze tuye trailer kwanza kuko trailer iragaragara nk'aho irimo n'abantu b'abakinnyi basanzwe b'abakinnyi basanzwe bakina filme reka tubanze tuye trailer kwanza Trésor adufashe duhite tugaruka tubaza manager byinshi bijyanye n'ino filme njye ngo urabibonye harimo abastar batandukanye manager ubuse ninde wagize igitekerezo cy'iyi filme manager nakubye igitekerezo nakigize 2015 ariko ntabwo nari nzi ko babikora ubundi nabitangiye numva yuko muzajya muzafata kamera bakabikora abantu kiribere bagashutinga ariko bihita birangira abantu bakina filime biga kuko kino ize so rero no gushakisha umuntu ushobora kuba yayishutinga ntabwo byari byoroshye bari ya 100 pixels ngira ngo nibwo bwa mbere bakoze na filime nyarwanda cyangwa sinyarwanda abamuzi 100 pixels baze kuba bajya bakareba basanga akora amashort movie ya za UN ibintu yagiye akora mu bihugu bitandukanye niyo naramubonye byabaye ngombwa ko n'interesa kuri filime nyarwanda so mubonye rero yari timu nini bafite abantu bagera kuri 10 twagendanaga kumara amezi abiri so rero ni nagize igitekerezo nshaka kugira ngo bwa buzima bwa artist rero umuhanzi ashobora kuba ari aho ngaho akaba yafata pose ntaza hano kuri televiziyo ntajye muri studio nta kuri muziki ariko akora ubundi buzima akaba yavaka akajya niba mu cyaro akajya mu nkazi cyangwa mu mirima ye nk'umuntu urajye usanzwe ariko ntabwo babizi ibyo bintu uko bibaho hari ibindi bibera mu mazu y'abantu baba batazi babona wabona janga kuvuga ati mfite indirimbo nshyashya cyangwa mfite ibikorwa ibi n'ibi turamameze neza ya so rero impamvu nabwiye ni lifestyle y'abantiste ntabwo narebye no ku muziki gusa ni creative industry muri rusange aho niho nabwiye rero Roger ni umwanditsi mwiza nk'uko nakubwiye mu bitekerezo byose nk'uko turimo kuganira gutyo burya abantu bandi kumushaka kumuhereza 200 agakora 200 ibyinshi kandi abantu bazabonamo ni ibintu biba buri munsi ngira ngo nkara babona nka Fireman
hari byinshi muzi yakoze nibyo yaciyemo hari byo gukora hari ndabona yarakibirimo rwose meze neza yagiye ndabona abantu babibonye ko yararimo anywa gatabi niki nabwo amenye ubwoko ariko nyina bakanyweye icyo nshaka kubaza Alex tukumenyereye cyane ufasha abahanzi ubona jinga ureba imvune z'abahanzi ni nazo wenda ntekereza ko ariho igitekerezo cyaje hanyuma kuri ubu ngubu urebye abantu bakina movie industry cyangwa se sinema nyarwanda ugahita ubigira mu gihe kitari kinini ubimazemo ndetse n'abahanzi baririmba ubona bimeze bite hari abavunika kurusha abandi hari abaryohewe bimeze bite akazi akazi kose ubuye nta kazi kaba koroshye kuko koroshye bose niko bajyamo abantu ukora akazi karavuna ariko bikaba byiza cyane iyo ugakora ugakunda abakinnyi ba filime mu cyo nabonye ntabwo barabona amafaranga nta mafaranga bari babona ababikora bikora babikunze ariko muziki urabona agafaranga atajya kuboneka so barakora hiti bakamwirukanka n'abamu akora ibitaramo asinya amakontora akomeye ariko na movie bivuze ko iri hasi mujye mubona abandi mbati bari ku byapani hose ntabwo ujya ku byapa batakwishyuye so rero muri music ni ikintu narebye ndica ariko hari igihe dukora music ibindi sacura music abantu bari ku ruhande rw'abakristu cyangwa gospel art bari babakizwa ambitse uko nguko ntibashobora kuba bareba indirimbo ya social mura cyangwa bruce melody ariko filimi yari yose niyo ari intambara imeze gute aba bantu bayireba niho navuze rero ko nkuri ino filime harimo actions harimo buri kintu cyose uzi kijya kigaragara muri movie zandura ibyo bintu birimo ndazi neza yuko na ba pasiteri zaza usanga twazayicara zireba cyangwa abandi kuko ni movie irimo yigisha ubuzima busanzwe bwa buri munsi ngira ngo wenda nyisobanuye ho gatoya ni movie twanatekereje mvuga nti ibyo aribyo byose hari ikintu uzigisha ku muziki wacu abantu barebe burya abantu mbona baje ahangaha bakanababaye abastari wamubaza uti support ya mbere uyikura hehe ati ni mu rugo ariko nkubwiye ukuri aho baratangira ukuntu biba bimeze hafi ya bose barabanza kubangira babanza kwanga ariko bajya mu muziki ngo bakore no muri filime niho muzabibonamo aho umubyeyi umwe uwo ngubo akina yitwa Sentinega adashaka ko umwana we ajya mu muziki adashaka no kubyumva ariko umwana akomeza agera n'ahava mu rugo ariko igihe kizagera ndetse agirwe n'umuyobozi uriya mugabo kandi mu nshingano afitemo no kureba abanyamuziki bizagenda bite ntuzabimbaza uzarebe filime tugomba kureba filime ahubwo manager njyewe nahoze ntekereza ihura ryawe na Judith akaba ari umwe mu bantu bari bari muri rumazi z'abahanzi nyarwanda n'ubundi akaba ntabwo bikiri ibanga yari umugore wa Safi Madiba Safi Madiba wahoze uri umumanajinga ari umusore wawe kuva kera ibi bintu ntabwo bizaba bigiye gukomeretsa Safi kuba noneho manager wa Safi agiye gukina na filime nabyita ko ari umugore ikindi kintu ntabwo ukina ngubu business urimo itandukanye n'ubundi ni uwohoza umanajinga niwe none umugore we none hagiye gukina muri iyo filime kandi wambwiye ko rwose mwana wuye ihura ryawe na Judith Safi Madiba buriya ntabwo yagufashije ako manager kugira ngo duhurese of course yaragufashije nari kumenya gute yazafata murongo rumazi zihari nuko manager uyu munsi ushobora kuba ugiye kuzana filime igiye gukina ku buzima n'ubundi Safi yanyuzemo ntabwo mwaba muzakomeretsa Safi Madiba abantu ndagira ngo mbamare impungenge ubuzima bwa Safi nk'umuhanzi hano filime ivuga umuziki muri rusange umuhanzi abahanzi not one kuko wenda mbababwira iyi filime abari groupe y'abasore babiri nibo bashinja ari bo main actor akora babwiye umwe ari umuraperi urazi character z'abaraperi yanjyana y'umujinya bakora undi ari umuririmbyi mwiza iwabo badashaka ko aririmba uyu muraperi murajya muvuga filime kandi nshanga wazayirebye so urumva rero nta hantu biza guhurira na Safi Safi Judith muri iyi filime abazayireba akina ari umuherwe ushyira amafaranga muri lebo ifite manager ufasha abahanzi atanahaba so igihe cyazajya kugera rero one time akaza aza kureba abahanzi be yagera muri studio areba ukuntu bakora akaza gusanga yiguye mu rukundo na producer so urumva nta hantu bihuriye ni bwa buzima tuba buri munsi wowe ushobora kuvuga ngo wakunana n'umuhanzi bakaba bazana inkuru bakavuga bati bahuriye kuri radiyo bakorana kandi mushobora kuba mwarahuriye n'ahandi hantu mu rusengero cyangwa ahandi bikaza kwenda ingapu mukora so rero nta hantu bihuriye jurisi guhura nk'uko nari nkubwiye njye namumenye ateretana na Safi cyangwa bamaze no gushakana nibwo habayeho communication yanjye nawe kuvugana mumeze mute mu Rwanda Safi ameze gute umwarimu ndi hamwe nababonye mu mafoto byo kuvugana n'umuntu nza kumugeza igitekerezo cyanjye last year mubwira nti hari muvi
shaka gukora ndivuga ku buzima bw'abahanzi ndumva twaranabivuganye ari nahangaha na Safi batari bagenda batari basura muri Canada ngo bajyane ndabimubwira ngo ati nanjye mfite movie yarafite movie nkabuze narya kuko nayizakinwa so mubwiye yanjye ari interested cyane ubanziya ibintu nawe kubera ko arafiteho nocio umu mugabe n'umunyamuziki yari bakurubara muri studio babaga bameze yari ubuzima rwabo babayeho none angaha nshaka kumva kugira umuntu yazamuka n'amaguru ngo agende agere hari muri rompo ntabwo byashoboka ubwo buzima bwose yabagabureba wenda taraziwe byaroroshye rero kuko ashaka kugira ngo mbyereke abantu benshi baba batabizi bwa buzima bw'abahanzi baba so rero guhura nawe gyewe twahuye ko nyine duhuzwa n'iyi filime cyane kubera ko nakubwira yuko ni n'umukinnyi mwiza cyane uretse ko we yakoze n'amahugurwa muri Canada yabyo akiri umumodo byaroroshye kugira ngo akine kuko aba directors babonaga bishimye ibyo yakoraga ubona madamu Safi se ntabwo yakubwiye ko Safi ameze neza nta makuru ya Safi yabaragoye ngo akubwire ati wowe urumva biba bikomeye ariko nkawe manager uba wakabimenya urangiye muri Alex Conrad yeye vi privé umuntu ndayubaha kimwe gushobora kumbaza ibyo anyitambaza ku muziki cyangwa kuri ibindimo ndakubwira ngo ntacyo bitangaza umusore wawe manager manager reka noneho mubaze ku bijyanye n'iyi movie yavuze ko n'ubundi ari ubuziba bwa buri munsi ntabwo ntekereza ko igitekerezo cyaje kukuzamo ngo uvuge ngo aba bahanzi baravunika cyangwa se bagura n'ibintu bitandukanye hatari umuntu wabiboneye n'uhe muhanzi wa managingaga cyangwa se mwahuraga buri munsi sinzi wena niba uri ako ikiza no kwatubwira nk'izina rye wahise utekereza muri ya 2015 ngo tuvuga ngo uziko uziko ibintu byinshi hano n'abahanzi na manageze bishobora kuba batara nabikoraga cyangwa batabibagamo cyangwa muri sezo ya kano za kina kuri shahuri nani na manager oya kubera iki ngomba gukina kuri shahuri nani ni ubuzima bagize ubu mbere ko mfite undi muhanzi nasinyishije nawe amwe turi ujye gukina ndabaza kukubaza ariyo naho ngari he ubu ngabo bahanzi nani ko uraza basa rero murabona mwamubwiye mfite ibintu byinshi byo kumbaza tukubonye tugukeneye urumva nari kugira ko kuri bumvira mugeze no kuba sare wana cyo nakubwira abahanzi bose burya bose bagira imvune zimwe nanditse hano muri filime nakomeje kuvuga filime kandi ntashaka kuyisobanura kugira ngo abantu bazayirebe hari ubuzima bundi bw'abantu bava imvune zabo ahubwo nabo bavunisha abandi bantu hari nk'uwagurijwe miliyoni 50 azishyira mu muziki ubu urumva atarahenze atara mbere wawe undi se ngaho rero barimo kumuhigara niwe bahigaga bamubaza so rero ni ibintu bivuga ku muhanzi muri rusange hano umuntu ashobora kuvuga ati umuziki ngiye kwishyiramo n'ubuzima bwanjye bwose umuziki ari ubugingo so rero kuvugana ngo bakinnyi abantu twabanye n'ubuzima bwabo that's out kuko ngiye kuvuga ngo nkine keretse sezo zose ngiye nkina ku buzima bw'umuntu umwe ngiye kugenda ku buzima bwa Tom Close keretse wenda nkine nka sezo nka 20 kuko umuntu maranye imyaka ine umunsi ku munsi gutira mutabaye byuze gatatu cyangwa muri hamwe urumva ko gukina bari birebire bari birebire iyi sezo yonyine nabonye umwanditsi handitse page 780 so urumva kandi urumva na meseze imwe ifite ubu kugeza ubu manager wenda tuve kuri film ariko se izaza ryari tuzayireba ryari ntaravayo akanga kuraza kukatubwira aho twayikura hese mufite YouTube channel ikindi mpita njya no mu muziki ariyo ni njye ndashaka kubariza n'aba BTN TV ariyo naherereye ese production ni zezimu z'umuziki zarahagaze ese we ufatanye bimeze gute manager kwa mutereranye umvuze ngo ntacyo mbivugaho byagenda gute si mu cyubahiro cyawe se rega uri umuyobozi akenshi ngo ndakoresha iryo jambo iyo bambaje ku bijyanye na famiye yanjye kuri ariyo ni rero nk'uko nakubwiye niba ari wese nziza n'abanyamakuru bagenzi ba ejo mu kiganiro akenshi ari ibintu by'ibinyobwa mba nasobanuye ibintu muhango wa mbonye ibanze ngo Tom Close ngo cyari nari nka buruko bisobanura kuri ariyo ni rero ariyo ni hari byo tutabashe kumvikana mubwira ko twihataye kugira ngo baze bikosoke aracyari muri kontra kuko twari twarasinye imyaka itatu kandi ubundi baza ko hashize ibiri so na mbwira hari byo nifuza ko bigenda gutya na gutya nubikosora tuzongera dusubukure dukore so rero we arahari aracyari muri kontra nanjye ndahari ni ibyo namusabye nayo nibikosoreka gahunda izakomeza
Kapisa ni byiza cyane uko se manager uyu munsi wenda gena na kwibaza uze kwibuka ariko tubwira no filme tuzajya tuyireba kugira ngo bitaza kuba wenda tukanayibura kandi wenda turabafana manager njewe ni ikibazo cyanje kiri personal hari ukuntu umaze kumanaging abanzi benshi hano mu Rwanda mu gihugu cyacu bigaragara ko bafite n'izina ngira ngo wenda niwe muhanzi mutoya ubu ngubu wabo manajinze ahanini urebye habandi bageze ariko se manager urakibuka contract wasinye kabisa ukavuga ati amafaranga ni menshi usinyanye n'umuhanzi yuje kumanajinga umuhanzi tuvuga shaka kugira chances zo kuba yagira isoko rimeze neza management kaza okay. Nako reka umuhanzi amabyukamwa ni menshi cyane nagari menshi amafaranga menshi na yaya ya mafaranga uvuga uti hari gena ejo nari mfite miliyoni 10 ejo bwo nifite 15 kuri ya miliyoni na sinya wenda zirindwi ugasanga yagiye twagutse Jacobine ugasanga afite miliyoni 100 ugasa kuva gute zibarize ariko nga manager ku muhanzi manager gena ntago managing abanzi gusa ubu ufite ibintu byinshi twakakubajije hari wewe cyo nakubwira hari abahanzi nka Tom Close niwe muhanzi hagara nkavuga ni this is it. We know what's amazing about my work Alex. This is a manager. Nubwo atari wari impaye nariwe na hambo, ni wari is for the first time. Ariko Tom ngatumye igizo nari menye kandi. Nakubwira twamaranye imyaka indi. Ariko namafaranga twabonye. Twahari ikibuga abanzi bose barimo gucamo. Abo ubona umuhanzi azari spectator Tom Close nange numva ntamwoba. Kuko Tom Close hari inzira yacu ikomeye cyane. So rero abandi wenda cyokora ahandi kwa amafaranga nakuye ndakuriye amafaranga kuri dream no kuri cyane nani ariko abandi ba happy was baro kugura moto ya muziki voice na shahini nani nani nini na yahe amafaranga menshi wari yemo ah wende ushaka kutubwira umubare ku itsinda rimwe na ndumbe kubwira kujye ushaka business anje ko nikubwira ariko reka dufate abiri na ku kabisa manager none watubwira no ira filme yawe twayikura filme rero filme ni ya Judy Entertainment no yitangona ya Mayo Alex baraza kujya ngo nanjye ndakina nka Badiram je nago nyina narwo zakina na filme uko ntazaririmba sinza nakina na filme mbivuza abantu bose kuri bitene babyumve our support there and gitondo sa sita nimo ngona support na music yacu ni mpamvu ndi muri movie nuko ushaka kugira ngo music izamuke ndetse n'abantu bakina movie nagize amahirwe yo guhura nabo kenshi twabaga tuziranye muri abo stari tuziranye ariko nta namenye buri buzima bwabo babamo n'ukuntu bakunda aba bantu bakora movie nababwe ni abantu bajye babuba kuko ni abantu bakunda ibyo bakora ariko bakora ntabwo nari mbiso movie rero kugeza kuri isaha nitangira gusohoka gihe izasohokera nzabibabwira nkuko nejo nabibabwiye hari YouTube channel TV online Judy Entertainment online niho iza abenshi bazayikura njya ngo niyacura nibiri hanyuma turacyagana n'amateleviziyo amwe wasanga ari BTN wasanga ari Canal wasanga ndacyavugana nabo ku buryo azagica noneho n'abatare bayo amateleviziyo ikagicaho ariko nabanje kugira ngo ngende ntafite mfite ibyuzuye nzanere ka bantu uretse ko benshi nabonye baba interested kuri byo aho tuza nzumvikana nabo bizagenda neza nzababwira kabisa maraca reka tumushimire Jacobine nta kintu ushaka kubaza manager nanjye ndamushimira ibibazo byari byinshi wenda sinzi ubwo nitangira kuza kuko iminota nayo iri kuducika ni ukuvuga ngo uyu munsi twamutumiye dufite umwanya muto ariko dufite ibibazo muzanumire mufite umwanya muto igihe cyose twicare neza wanjye manager njye uziyo nkubona uracyari bogari byatara ariko nibaza ukuntu ibi bintu byashize muri imyaka 40 papa manager uracyari mutoya na 50 na 50 ahubwo manager njye ubyitwara mute ese abakobwa b'iki gihugu urababona urabona abakobwa babona gute kuba wabonamo umwiza ukahitamo bihagaze gute ibyo bintu cyangwa nabyo biri pasona tanye kumbaza bya bibazo nakuye ko nyuma cyo manager ikintu cy'ambere ngira uko ntegewe no ku myaka yanjye niki ngerageza kuba giye ni muyo Alex hama nikine mu bayi impaye ejo bundi muri music hanyuma urabona ko ifite stress ko iki yo stress ya gukubisa ko iki injye ya kubise njya mu rugo nka numva umuziki nka na waka kofi njye mpita njyama kandi mpita nsinzira abantu baratanga so rero akenshi ikintu kimfasha nirinda kugira stress kuri stress y'ubwayo kugabanyiriza n'imyaka ubuzima bwanjye rero wambaje kubya abakobwa hari umuhanzi twigeze kugana ejo bundi witwa Uncle narambwira ati ariko buriya leta y'u Rwanda yazakuyeho kurongora umugore umwe wenda bakabisigira ku bagore kurongora umugabo umwe atabakobwa ko ari benshi muri kiyo so rero njyewe uko mbibona abakobwa barahari kandi beza ariko wanjye ntabwo ndamubona nimubona igihe kimwe ariko simbizi mfite umwana wanjye birasaba kubisengera manager gusenga se
maybe would you send a record? You send your window, you know, Kabisa reka gushimire manager wendi jambo rimwe ku bakunzi bawe arabakunzi bawe rwose wifitiye mahoraho babantu bazirikana bya bikorwa bya Alex Miyo. Ikibazo njengera abantu akubwira ngo baramfana ngo ni babamfana bise. Arabantu bafana cyane kuko na posti z'abantu benshi banditse ati umutubwiye ko tumukunda cyane. Barakoze cyane ikintu cyande nababwira no kuvuga abantu bakunda bagomba gukunda umuziki nyarwanda. Urugamba cyangwa ukuntu twatangiye kuva imyaka 15 ishize dushaka ba kamiliyoni baveho baragadi n'abandi benshi mwabonaga bari muri gihugu bari bakiye mfite icyizere cy'umuziki wacu ko ejo n'ejo bundi tuzaba dufite hari ahantu umuziki igeze 2008 twagize abahanzi babaye nk'ari benshi Tom nibwo yaje yinjira kuri barafika bari bari kuva nicyo gihe kuva 2010 kugeza uyu munsi ntabwo tujye tugira abahanzi benshi nkabonese 2019 2020 2010 kugera 2019 wasanga hajemo amagi Bruce Melody umwe umwe Bravani Marina ntabwo haje abahanzi benshi nkabari kuri iki gihe cyane nkunda kwandika kuri Instagram yanjye ngo Rwanda ufite impano hari cyo meaning so ndabatumiye nzabahereza utumire ndashaka kugana n'itangazamakuru ku rugendo rwanjye rwa management muziki byinshi mwa mushaka kumbaza press conference za mara igihe kinini kugira ngo mbaze ibyo mushaka cyahere mu gitondo hari byinshi ushaka kubereka amusose ibyo nago bya muntu mara cyo ibyo bintu za gusaba niko fariko siko yikoze nawe na kibazo mara cyo mugoroba mwiza rero ndizera ko muzahirwa cyane kuri no filme mutangiye ndetse udusuhurize mukasa mukasa Judith uri muri business uzaba wabusuza na kibazo avuze ngo mukasa afingira ngo ndi ndiza nabyo ndamusura ndamubwira ahubwo nawe muzamutumira ze tuzamutumira rwose ubundi je naje ubantu manager nzi ko tujye kuba kuri musique none na filme gato ariko muzamutumira ko ni executive producer so urumva ko byaba ari byiza kugira ngo nababwire urugendo rwe muri movie niko bimeze cyane reka dushimire abantu bose twabanye kuva ku isaha 12 byari byishimo kubana namwe twebwe rero reka tugarukiriza ahangaha duharire gahunda zigiye gukurikira aho butadushimye abantu bose badukurikiye kuva mu gitondo cyangwa se kuva iminsi yose tuba twakoze abantu babatarebye ariko bakabarebye bakatwandikira n'ibibazo bimwe muri byo tukaba twanabibajije muri abantu b'agaciro tukabakunda cyane All right, bless up to the committee. We have the opportunity to see you in the next 12 months.